Yo, what's up my people, this is Olivier Stone. Nkuko mubizi umuhungu mukuru Kanombe siri man, tubatamo ibyango bya buri munsi. Subizi, rebere mujene bamwita Rugambure kuntu yambaye man. Uheruka kwambara gutya gihe cyo wowe mujene w'Ikanombe man. Tubisanye kuri mujene yambaye gute? Haguruka ariko banze batemo bro. Aya man. Yenje kurabura barara b'Ikanombe kabisa. Wowe niba uzi kutayi Kanombe, ukaba b'Ikanombe. Sinza hano wambarira kabisa pe. Gana Olivier Stone akwambike papa batembereze mu byango batembereze man, reba nk'iyo penti yambaye ariko outfit see the outfit papa reba mujene ukuntu agaragara outfit papa see fo subizi batemo n'ibindi ariko banze barebe see the outfit papa gute ariko ubundi ibyo bintu ubundi bivaye tubwizanye ukuri ubundi ni bambarira oya bambwira batemo reba nk'iyo t-shirt wallahi rebe fo rebera kwe cyaguha mana utajyana ibya bicucu bya mangazi za nsambure man za korari wallahi mwambarira he ko mumbwire kabisa na batemo reba icyo cyangu cya caguha man oya rebe ingofero rebe school boy wambaye kabisa papa kambatemo n'amapenti batagira ngo babwire mane bareke kugutwa bakeneye kwambara neza ubundi nakwambika ubundi bwo wambarira hehe koko mbwira wambarira hehe bivuze Olivier Stone kabisa jereka ngurawe am out ku cyangwe am out kabisa bamwita Rukamba hands up kabisa cyakoze wambaye neza bro am out ngiye no kuri pe ngiye nemeye kuri iki cyangwe batemo ukuntu murara bayanyambitse akira fresh kabisa subiza Olivier Stone Kanombe City tubatamo mane byango bya buri munsi hano mu kajagari yohana ibintu ni fresh ni ruzungu kabisa rabura ariko n'ababajene babandi bose batuye mu mujyi mana ahantu hose turebe byari nta muntu cyambara Miami kabisa Miami iri hasi amakabutura ya Miami wapi papa cyangwa original papa nazi oji ama t-shirt naberetse papa mu ndende si the outfit papa